ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Gira amahoro ya Kristo muvandimwe. Turacyakomeza kuganira ku maturo. Turi kureba uburyo twajyaga dutanga amaturo cyangwa se uburyo tutayatangaga kora ko tutari tubizi. Bavandimwe, mumaze iminsi mumbwira muti muri Kiliziya Gatolika rwose twebwe amaturo ntago twari twarigeze tuyigishwaho ku buryo abenshi ntitwayatangaga ariko atari kubera ubusambo ahubwo ari ukubera ko tutasobanukirwaga neza. Haleluya. Ibyo rero ntago ari igitangaza, kandi nagerageje gusobanura impamvu Kiliziya Gatolika itagiye cyane cyane iyigisha ku maturo n'uko yangaga yuko yakanga abantu aho kugira ngo bitabire ubutumire bwa Yesu, ahubwo bagatinya ko bagiye kuba aribo abatanga amafaranga. Ibyo twabiganiriyeho tubona yuko naho wenda baba mu kuzana ivanjiri mu Rwanda baragize wenda nk'izo ntege nkeya zitereka abantu icyo bagomba gukora ku Mana, ariko igihe kirageze cyo kugira ngo tubimenye twe kuzavuga ngo ntabwo twabimenye. Birumvikana abasokuruza bacu batashye izi nyigisho wenda tutarazisobanukirwa, ntabwo babajijwe cyangwa ntibaciriwe urubanza ruhagaze ku maturo kubera yuko umuntu azabazwa ibyo yamenye, nubwo ngo ibyo yirengagije abisuzugura abizi kandi abishaka, ibyo nibyo biba byabaye icyaha. Haleluya. Sogokuru wanjye ashobora kuba nako yari umugatolika, ariko ashobora kuba atarigeze yigishwa cyane ku maturo. Ni ukuvuga ngo ntabwo azabazwa ngo kuki atatanze kimwe cy'icumi, ntabwo azabazwa ngo kuki atagize gutya, ariko ibyo azabazwa n'ibyo azaba yarigishijwe. Gusa njyewe ikintu naje kubona ni uko umurage baduhaye ntabwo watubereye umurage. Nge navuga ngo ntabwo watubereye umurage mwiza, kubera ko buhoro buhoro isi yagiye igwa mu kintu kimeze nk'umuvumo. Isi yagiye igwa mu kintu kimeze nk'umuvumo. Mu minsi ishize twaganiriye ku mugisha n'umuvumo, twasanze byinshi bigaragara mu isi y'uyu munsi ari ibintu bijyanye n'umuvumo. Bivuga iki rero? Kwa kutigishwa cyane ku maturo byatumye abantu badahabwa imigisha myinshi Imana yemereye abazajya batanga kimwe cy'icumi n'amaturo. Haleluya. Nukuvuga rero ngo mu gushinga Kiliziya cyane cyane bitaga kukureba ukuntu babwira abantu iby'ubwami bw'ijuru, bakavuga bati nitubereka ko bagomba kugira icyo batanga noneho ubwo barisubirirayo. Noneho ntibabigisha cyane kuri kimwe cy'icumi n'amaturo. Andi matorero aje iyo yarabivuze cyane, ariko kubera yuko yabwiraga abantu nabo basa naho barezwe mu muco wo guhabwa gusa, usanga kwigisha abantu ngo gutanga biragoye cyane. Nanjye nubwo mbivuga wenda nagambiriye kugira ngo umpe muvandimwe, ariko nibibuza ko hari abarakazwa n'izi nyigisho, akaba yavuga atari kuyi muntu ko ariko twigisha ku maturo cyanera, ukumva mbese ako kantu kamuje mu kubera iki? Kuko yarezwe muri wa muco wo kumva ko agomba guhabwa atagomba gutanga. Njyewe rero icyo Nyagasani yambwiye, yarambwiye ngo nze nkubwire aho inzira y'umukiro iri. Ntabwo mvuga ko abatangiye Kiliziya bayizanye mu Rwanda babikoze nabi. Oya, ntabwo babikoze nabi, bakoze mu buryo bwo gukurura abantu kugira ngo begere bamenye iby'ingoma y'Imana, ariko ntibabakangure cyane ku kintu cyitwa gutanga kimwe cy'icumi n'amaturo. Noneho rero uko Kiliziya yagiye ishinga imizi, niko abantu bagendaga bataronka imigisha myinshi, bikagenda bigaragazwa nyine n'ibihe turimo n'uyu munsi. Usanga Kiliziya yarabayeho kera, ariko mu by'ukuri ubona ku isi yagiye igwa mu kaga, intambara ya mbere y'isi yose, intambara ya kabiri y'isi yose, yewe tutarebye neza n'iya gatatu n'iya kane n'iya gatanu zizaba. Kubera iki? Intambara ziri mu mitima y'abantu ni mbi cyane. Ahanini rero ntago twatinya kuvuga yuko imigisha itakiri myinshi kuri twebwe, ntago tugituye muri cya gihugu cy'umunezero nk'uko Imana yabibwiye umuhanuzi Malakiya mu gitabo cye yanditse avuga ati mutange kimwe cy'icumi n'amaturo. Twabiganiriyeho bihagije kuri kimwe cy'icumi n'amaturo. Rero abantu bagenda bambaza ibibazo binyuranye kugira ngo turusheho kubisobanukirwa. Nanjye numva rero gusobanukirwa ari cyo cy'ingenzi kurusha kwihuta. Haleluya.
Igihe rero kirageze kugira ngo za nyigisho wenda twafataga ntago navuga ko kiriziya ntago yigeze igera aho hantu ngo ibyigishe mu bundi buryo. Ahubwo yabaye nkaho ihagendaga cyangwa sitahereka cyane abantu kubera yuko wenda yabaga ivuga iti nuko batwara mbese ni gahoro gahoro mu kinyarwanda avuga ngo no gukoma rutenderi kirizi yatinyaga gukoma rutenderi ni gute rero kwakunda umuntu nyine abasanzwe agendesha intege nkeya noneho wamusaba n'ikindi kintu kimusaba gatege nako yarafite kakagwa ako rero niko kiriziya yakomeje ivuga iti reka bakomeze bagendeye kuri aka kaguru kamwe n'ubundi no gusodoka gusa igihe kirageze cyo kugira ngo tumenye ngo kujya kwa Kristo ntabwo ari ugusodoka si ukugendera ku magi ahubwo ni ugukanda ikibyimbye kikameneka nuko tukavura aleluya ntabwo kiriziya yabikoze nabi ariko igihe kirageze cyo kugira ngo muvandimwe kwa kugendera ku magi kiriziya yakomeje kugenda tugendaho byagiye biterwa n'imyumvire yacu tudashaka guhinduka tudashaka kurekura bigatuma n'abatwigisha basa naho batubembereza kugira ngo tutavaho twivumbura tukigendera ariko igihe kirageze cyo kugira ngo noneho tumenye ukuri kandi tugendere mu kuri haleluya tubintwari haleluya twavutse kera twakuze kera twabatijwe kera igihe kirageze cyo kugira ngo tube abantu bakuze igihe kirageze cyo kugira ngo tube abantu bazi ubwenge igihe kirageze cyo kugira ngo tube abantu babwirwa kandi bakumva haleluya hari umuvandimwe nawe wambajije ikibazo aravuga ati se wenda kuri gutanga kimwe cy'icumi n'amaturo ko tugenda tubyumva ese nka kuriya uba ugize amahirwe wenda ukabona nk'umuntu aragusuye nyina guhaye nk'akantu ugatanga kimwe cy'icumi ariko ukaza kwibuka ko hari umuvandimwe utagize icyuha ese ugize icyo umuha wenda ukavuga uti ubutaha sinzatanga kimwe cy'icumi kubera yuko uyu munsi natanze bibiri by'icumi ubwo ngubwo byaba ari bibi ndamubwira ni rero kenshi na kenshi gutanga ni ibintu twebwe tugomba kuvana ku mutima haleluya nufata ngo gutanga ni umutima uzamenya icyo ukwiriye gukora hari n'umuvandimwe nawe wambajije arambwira ati se ko mu gushima imana amaturo yo gushima imana niba tugomba kuyatanga ese ntago byashoboka yuko kugira ngo ntumire abantu twicare turye tunywe ntago byashoboka ko nafata ahubwo ikiguzi cy'icyo cy'ibyo birori nari gukoresha nkaba nacyohereza wenda kwa muganga cyangwa se mu nzu y'imbohe mbese nkaba nagikoresha igikorwa cyo gukiranuka atese ubwo ngubwo ibyo ngibyo si byo bikwiriye ndamusubiza rero kandi nawe ndi kukubwira muvandimwe nawe birashoboka ko ufite ikibazo nk'icyo ukavuga uti mfite twafashe urugero rw'amadolari ijana ukavuga uti aho kugira ngo nyafate yose nyashimiremo imana ntumire abantu barye banywe ahubwo reka nyohereze kwa muganga cyangwa se nyohereze ku mukene cyangwa se ngire gutya biraba ari ugushima imana ijambo ry'imana ryanje mu mutwe nkimusubiza ni igihe Yezu bamusigaga amavuta umubavu umugore asiga Yezu umubavu w'agaciro gakomeye noneho rero abigishwa ba Yezu nyine barimo na Yuda baravuga batese ubu ngubu aya mavuta apfuye iki ko rwose arahenze nitwari kuyafata se tukayagurisha noneho ibivuyemo tukabifashisha abakene Yezu amenye ibitekerezo biri mu mitima yabo haleluya nuko arabasubiza ati haleluya arababwira ngo abakene bo muzabahorana haleluya uyu mugore ni mumureke ibyo akoze byari ngombwa ko abikora abakene bo muzabahorana ariko iki gikorwa akoze ntago kizahoraho haleluya ndizera kubyumva rero muvandimwe abakene tuzabahorana inzu z'imbohe igihe cyose tugihumeka zizabaho ibitaro bizahoraho kandi bizahora bikora abakene mbese tuzabahorana niko ijambo ry'Imana ribivuga ariko nitureke gushima Imana ngo nukugira ngo tuzamure umukene nyine niwe ngenda mubwira nti duvuge ushobora kuba wabonye akazi ka kazi ufiteho kimwe cy'icumi cya buri kwezi twacyumvikanyeho ko ari buri kwezi
gutanga no mutima ni ugomba kumenya icyo uha Imana. None wareka turebe kari buri kwezi. Ese nushobora gufata ukwezi kumwe ukavuga uti bavandimwe nimuze namwe inshuti muze mumenya makuru yanjye, none hameza akurikiye ugafasha impfubyi n'abapfakazi, ameza akurikiye ugafasha abari mu nzu z'imbohe, mbese muri make igahunda zigakomeza uko bikwiye. Ibyo birashoboka. Hari n'ikindi kintu gishoboka, guhamagara inshuti ukavuga uti njye mfite amadolari 100 ngiye kupasuramo kabiri 50 mpamagara inshuti n'abavandimwe tuyasangire 50 yandi nyohereze mu mbabare. Ibyo ni wowe wabigena. Icy'ingenzi ari n'umuvandimwe wambajije ate se birashoboka yuko umuntu yafata ayo icyo cy'icumi ukakigabanyamo imirwi myinshi? Ibyo narabivuze ndavuga nti rwose biremewe kubera ko ubushobozi bwacu natwe ntago bari bwinshi. Muvandimwe birashoboka ko wowe waba uvuga uti ariko ntago ariko bimeze, niko bimeze kubera ko nawe hari fagitire aho ngaho uri, hari fagitire udashobora kwirengagiza. Ntago wasazana fagitire y'umuriro ngo uvuge ngo yangu urumva ngo natanze icy'icumi oya, tongo hari ibintu navuga ngo bituri imbere tudashobora kureba ku ruhande. Nicyo cy'icumi turagikuramo nyagasana afite ukwaza yasubizaho, ariko kandi natwe tuba twamaze gukora imibare tugasanga ntibivamo. Kubw'ibyo rero naga Imana ibukubwe ngo natanga 2 by'icumi cyane cyane ko na kimwe cy'icumi kukivanaho kwabaye nko kwikataho inyama. Haleluya. Imana yacu rero ntago ari Imana iremera, Imana yacu ahubwo ni Imana itworohereza cyane. Ninasanga icyo cy'icumi utashobora kukibona ikurikije ibibazo ufite izagusonera. Ibyo narabivuze. Ubwo rero reka nari ngisobanura kuri wa muvandimwe uvuga uti aho gushima sinayajyana mu nzu y'imboye cyangwa nkayafashisha umukene. Ibyo rero bikongera bikagaruka kuri sanse yo gushima. Gushima uhamagara inshuti n'abavandimwe ukabwira uti nimuze mbabwire ibyambaye, nimuze mbabwire ibyo yankore, nimuze. Haleluya. Bakaza kugufasha bakagutiza amashyi. Haleluya. Ijambo ry'Imana iratubwira ngo aho babiri cyangwa batatu bateraniye banyambaza mba ndi hagati yabo. Haleluya. Ni ukuvuga ngo nawe umwe naho waba wicaye wawe uti ngiye gushima ntabwo byaba ari bibi, ariko babiri cyangwa batatu Yesu Kristo ahita yihuta aza kuhareba. Haleluya. Akavuga ati aba bana bakomye amashyi. Kandi twongere twibukiranye yuko iyo muri mu gikorwa cyo gushima burya muba mumeze nk'abari gusenga. Icyo ndizera yuko ucyumva muvandimwe, iyo uhamagaye abantu uti nimuze mumfashe mumpa amashyi dukomere Imana, mu by'ukuri muba mumeze nk'aba bantu bavuze bati nimuze dufate iminsi y'amasengesho, nimuze dusangira igihe cy'amasengesho. Ni ugusenga kuko uri kubabwira ibyiza Imana yagukoreye, kuko nabo bari gushima Imana kubw'ibyo yagukoreye, kuko muri bo harimo abantu bari bihebye ariko bamaze kumenya ko ya Mana ishobora byose, baboneyeho n'ibyabo nuko nabo barashima. Haleluya. Ubwo rero ni isengesho mu by'ukuri. Ubwo bahamagaye babiri cyangwa batatu ngo baze bagufashe gushima, kubw'ibyo rero icyo ni igihe gikomeye cyo kugira ngo Yesu aze rwagati muri mwe. Ikindi namubwiye ntese, iyo umuntu aguhaye inka ujya gukura ubwatsi bucece? Icyo kintu kirashoboka? Reka da ufata inshuti n'abavandimwe wenda bakeya, nanjye mu mashimwe sinkubwira ngo utumira abo muziranye bose, uzatumira bitewe n'ubushobozi ufite. Ntabwo nanjye mu gutumira ngo ushyire ngo ugomba gutumira runaka na runaka, oya. Ariko nawe ugiye gukura ubwatsi ku muntu wakugiriye neza, tuvuga umuntu yarakurebye abona nta nzu ugira kubera ko wenda uri mu bibazo akubakira inzu. Kujya gukura ubwatsi cyangwa se guhinka, kujya gukura ubwatsi ntabwo ugira gutya bucece nimugoroba ngo unyaruke unyererugwe uti naje gukura ubwatsi. Reka da utumira inshuti n'abavandimwe ukababwira uti rero umuntu yampaye inka, cyane cyane ko niyayiguhaye guhera ku mugaragaro, noneho rero muze njye gukura ubwatsi. Kandi burya twongere twibukiranye yuko iyo umuntu aguhaye inka ntukura ubwatsi burya inka ntitaha. Mu Kinyarwanda rwose aravuga bati kandi ubwatsi babukura mbere y'uko inka itaha. Icyo nicyo ngiye nasanze mu muco wacu wa Kinyarwanda. Nubwo ngo umuntu aricara akavuga ati nguhaye inka, bugacya mu gitondo ijya gukura ubwatsi, nawe nyuma ya bwa bwatsi akazabona kuza kuzana yanka. Gukura ubwatsi rero nubwo ari ijambo ryo mu Kinyarwanda, ariko gukura ubwatsi bivuga gushimira uwakugiriye neza. Ubwo rero nicyo twita gukura ubwatsi. Noneho rero iyo umuntu aguhaye inka ujya gukura ubwatsi akazabona kuyizana.
Ese muvandimwe, umuntu uko yaguhaye inka bikaba byagukoze ku mutima, biribuze kugushobokera kubiceceka ngo abandi nibabimenye. Nujya gukora ubwasi se nibazabimenya, nayitashye sigeze mu rugo bwo nibazabimenya, nibabimenya se. Bakamenya yuko wabaye kakanwa karya niwumve ngo ako kavuze induru nanone niwumve muvandi ubwo zaba wabaye umuvandi imwe mwiza wari warabuze urubyaro n'urugero imana yo mwijirwa iteye iteka iguhaye akana ubwo wabiceceka wabasha guceceka kubera ko utabibasha rero mpamagara uhamagare na runaka wari warabimenye n'undi runaka ubabwira uti mwari muziko cya kindi cyari ikibazo ubucyabaye igisubizo alleluya muziko cya kibazo ubucyabonewe igisubizo bizamfasha gukomera kubera ko nagufashe gusenga bizanafasha na wa muvandimwe wenda uzabyumvira kure akaba yaragifite icyo kibazo avuga ati nge sindabyara bizamufasha avuga ati ah ariko imana ko yahaye runaka urubyaro nangerekanye komereho izamu noneho nawe akajyaza ati mana ya runaka nanjye ntabara siwumva rya shimwe ryawe ryabyaye byinshi hari nabandi bazavuga bati yo ukuntu twari twaravuze ngo ni ngumba turamwaye burya nabo buni aho batabikubwiye ko baba babyumvise ni ukuvuga ngo rya shimwe rigira icyo rizamura mu mitwe no mu mitima y'abantu benshi bitewe nuko waritanze haleluya kubw'ibyo rero gutanga ishimwe ni mbese ugahamagara abantu ni ikintu navuga ngo kiri ngombwa bitabujije wenda ko wareba ku bushobozi ufite hari nabandi bantu bari mu bihugu byateye imbere bitabamo inshuti wajya no gutumiruka butabo n'ubutumira icyo gihe ushobora gukora kamverope ukakoherereza umukene cyangwa umupfakazi uwo wa cyangwa umuntu uri mu nzu y'imbohe uwo wabuzi ibyo byo biremewe ariko niba umva mu bavandimwe bashobora kugufasha gushima bakagutiza amashyi kuki utayasaba ngo bagutiza amashyi ese wari wabona imbyino umuntu abyina yikomera amashyi bigakunda reka da niba ugiye kubyina ubwira abandi bakagukomera amashyi haleluya ayo mashyi rero arakenewe kugira ngo Yesu Kristo ahererwe amashyi n'impundu iwawe kuko yakoze bya bindi byari bikomeye abandi batashoboraga gukora haleluya ibyo rero ndizere yuko bitazongera kujya bitubera imbogamizi cyangwa inzitizi ku kintu cyitwa gutanga amaturo gutanga icyo nkomeje kuvuga nongera gutindaho kandi nzakomeza kuvuga mu gutanga amaturo nuko gutanga bigomba kuva hehe ku mutima nanone icyo wakora kitavuye ku mutima cyaba ari iki impfabusa ndishimira rero ko turi kugenda twiga tukaba turi gusobanukirwa ariko kandi ndanifuza yuko izi nyigisho zitaduca mu gutwi kumwe ngo zisohokere mu kundi ahubwo ni zinjire mu gutwi zimanuke zifate mu mutima hanyuma zijye mu kanwa haleluya zijye mu kanwa nukuvuga ubyumve ubituze mu mutima ariko kandi nawe ubyamamaze ubibwire n'abandi ariko haleluya amaturo rero ntabwo agomba kutubera ikintu navuga ngo kibaye nk'umuzigo cyangwa umugogoro ahubwo tugomba kumva ko ari ikintu cyoroshye hari umuvandimwe nawe wambajije ikibazo atese gutanga ituro ryo kwigorora n'Imana ni ngombwa kuba wagiye muri penitensiya cyangwa wowe ubwo ushobora kwica ikiru ugahita ugitanga ntuje no muri penitensiya igisubizo rero namuhaye kandi nahawe na Yesu nuko penitensiya akamaro kayo gatandukanye n'akiciro penitensiya igukuriraho icyo kintu igukuriraho icyo cyasha penitensiya yigereranye n'amazi agukarabije mbese ugakaraba neza ukabukeye ariko noneho nubwo wakeye ugafata ingamba ukavuga uti sinzasubira kugira ngo nazanasubira ngiye kure yaho nari naracumuri ukahava ukajya gutura ahandi nibyo ngibyo rero gutanga icyo kwica ikiru cyangwa gucibwa ikiru mu ntebe ya penitensiya hari igihe ujyayo bakaguca ikiru ndavuga ku bakristu gatolika hari igihe ugenda padiri akakubwira ati niba waribye niba waragize gute nanjye ku bubasha nahawe nkubabariye ibyaha byawe ku bubasha nahawe ariko uzagende ufate uwo muntu urebe uwo muntu wibye icyo kintu mu biganireho niho nawe utatinyuka kubimubwira neza ariko uzamusange padiri akaba gucikira cyo kuzasanga wa muntu ashobora kutakiguca akakubwira ati rero ugende wicare wigorore n'Imana usenge hari ubwo akubwira ati uvuge rozari kugira ngo urusheho gusabana n'Imana
wowe rero wamara kuyivuga ubwo nicyo kiruya guciye wamara kuyivuga ukavuga utari ko nduva bidahagije ubwo ni mu mutima wawe birakwiriye ko nsanga runaka nkamubwira ko namwibye ubwo nicyo kiru wici ukavuga uti njewe ngiye kumureba reka ntware wende icupa rya wisiki reka se ngende ntwaye se akantu runaka ingemo kuko kera byabaga ibyo kwikorera igiseke ntagari ibyo uyu munsi ugatwara gaseke ukavuga uti reka nje kureba runaka wagere ukamubwira uti rero nanje kugusaba ko nakukubwira rwose niyunze n'Imana nawe mbabarira haleluya niyunze n'Imana nayisabye imbabazi nawe mbabarira ninge wagize gutya ninge waguye muki akakubabarira cyangwa nakubabarira bwa wangaho abahasigaye indi dossier none bibaye hagati yanyu ariko icyo nge navugaga nicyo kwica ikiro nuko uvuga rero ngo nitwitiranye gutanga amaturo yikiru cyangwa yimpongano ngo tubyitiranye no kutajya mu ntebe ya penitensia cyangwa kujya mu ntebe ya penitensia ni ibintu bibiri bitandukanye intebe ya penitensia igukuriraho cyacasha bwa busembwa ikiru kigatuma mbese unawe ubwawe burya kwica ikiru ni wowe ubwawe uvuga uti icyo nakoze kiragayitse ukumva urigaye ukigaya wakwigaya ugafata umwanzuro haleluya Hari nundi muvandimwe nawe wambajije ikibazo arambira ate se ati kwa maraso ya Yesu yakuyeho ibyo ngibyo biracyari ngombwa ko munatura igitambo cy'impongano z'ibyaha biracyari ngombwa ko dutura igitambo cyo kuhongerera ibyaha cyo kujya gute ese Yesu ntiyabirangije Ndamusubiza ni rero hari ibintu abantu bakwiriye kumva kandi bakabyumva neza. Kuko se kibidayimoni antikristo ari kubyuriraho kugira ngo ajijishe abantu. Kandi bikira marera bitubwiye kibeho ngo ubuhakanyi buzaza mu cyayenge. Nuko uvuga mu cyayenge ni gute mu kantu twita kantu gatoya. Yakwe aho ni ubuhakanyi buzinjirira. Ngo Yesu yarabirangije ngo none ngo nimwiturize ntabwo ariko bimeze ijambo ry'Imana riravuga ngo kuva ku bwa Yohani Batista ubwami bw'Imana buraharanirwa kandi abibyihare nibwo nibo bazabukukana haleluya cyane ijambo ry'Imana none rero nago wakumva ikintu Yesu Kristo yaba yarabirangije ukavuga ngo byararangiye icyo Yesu yadukoreye tucyumve Yesu yafunguye amayira yarafunze Yesu yadukuriyeho ibyagombaga kutuzitira byose ngo tuzagere mu ijuru yaraje abikura mu nzira kuko kujya mu ijuru rwari urugendo rukomeye ndetse rutanashoboka twongere twibukiranye ko abantu bari barapfuye mbere ya Yesu batajyaga mu ijuru kora ko ryari rifunze ibyo twarabiganiriyeho ubwo twaganiraga ukuntu agiye kuzimu kubohora abari baboheyeyo haleluya Noneho rero Yesu yarebye ukuntu cya giti cy'ubugingo cyari gifungiranye uribuka yuko ubw'Imana haleluya yabwiraga Adamu na Eva bamaze gucumura ikavuga iti abangaba rwose ubu nibave mu busitani yahise yohereza abamarayika b'abakerubimu kurinda igiti cy'ubugingo kugira ngo muntu ataba yakiriyeho kuko yaramukakiye we ntabwo ari kuzapfa ukundi Haleluya ubwo turi ku maturo kandi noneho igiti cy'ubugingo kirarindwa kirinzwe rero nuko uvuga ngo nta muntu numwe kuva ku bwa Adamu na Eva na muntu numwe wari wemerewe kugera kuri cya giti cy'ubugingo Yesu abibonye kandi ari we giti cy'ubugingo aravuga ati dawe reka bankore haleluya haleluya aramanuka akura amahwa mu nzira yari hagati ya muntu n'igiti cy'ubugingo ayakuramo ibyo biraro byari byaracitse arabisana nuko inzira ibanyabagendwa nguko uko yabigenje twaronse imbabazi z'ibyaha twari twarakoze kubera Yesu igitambo cye cyanejeje Imana maze kubw'ibyo yiyunga n'abantu yemera ko cya giti cy'ubugingo cyongera kugendererwa ndetse yemera ko umuntu agikoraho ndetse akanakiryaho haleluya ariko kugira ngo umuntu azakiryeho kugira ngo umuntu azakigereho ni kubushake bwe kuko umuntu yahawe ubwenge n'ubwigenge Haleluya. Erega muvandimwe nubwo wowe wemera Yesu hari abandi batamwemera. Abayahudi ngo baracyategereje Yesu. Wongere wibuke yuko ubwo Yesu yazukaga abasirikare bamaze kuyoberwa barabahamagaye baravuga bati mubwire abantu yuko mwasinziriye nuko bakaza bakamwiba.
nuko ikinyoma ngo gikwira kuva ubwo nubu ngo baracyategereje ko mbese bazi ko Yesu nta nubwo azazuka nubu hari inyigisho zivuga ko Yesu atigeze azuka hari n'izivuga ko Yesu atigeze apfa izo ziriho ariko ibyo byose ni ibintu antikristo akoresha kugira ngo agende ayobye abantu ajijisha abantu kuko azajya agenda atwara abantu mu kintu kitwa urujijo muri itonde rero inyigisho zigenda zivuga ngo nta munsi w'imperuka erega n'umuriro w'iteka nta ubaho impuhwe z'imana zarabitwikiriye ntabwo ari byo ntabwo ari byo ijuru riraharanirwa kandi abibyihare nibo bazarikukana ntabwo ari uwo ari we wese ntabwo ari uzavuga ngo nyagasani ndashaka kujyayo ntabwo ari uzavuga ngo data oya ahubwo nuzakora ugushaka kwa data haleluya umenye ko gukizwa kwawe muvandimwe ugomba kubigiramo uruhare kubw'ibyo rero gutanga ituro ryo kwiyunga n'imana gutanga ituro ryo gusaba imbabazi gutanga ituro ryo kwigorora ni ngombwa kuko uri umuntu uyu munsi uracumura ushobora kuvuga utari ko nakabije reka njye gusaba imbabazi ubwo se hari igitangaza cyaba kirimo kuki usaba imbabazi mugenzi wawe ukumva ko imana ugomba kubyibazaho niba ugomba kuyisaba imbabazi wuya imana yisaba imbabazi kuko iraziguha irakumva ni umubyeyi haleluya ituro rero amaturo aracyariho ikitakiriho ni bya bitambo bimena amaraso ibyo byo rwose tugitangira n'izi nyigisho narakubwiye nti ijambo ibitambo ntabwo rizakoreshwa cyane kuko ibitambo byarangiranye n'igitambo cyo kumusaraba ibyo byo rwose ariko ijambo amaturo ntabwo ryigeze rivaho n'uyu munsi turacyasabwa gutanga amaturo haleluya n'ikimenyimenye muri za kiriziya aho dusengera hari agaseke k'ituro bikumvisha rero yuko gutanga amaturo bikemewe igitambo kimena amaraso cyo ntago kikibaho ariko amaturo aremewe kandi twongere twibukiranye yuko ituro ritari amafaranga gusa wongere utekereze yuko ushobora no gufata ibishyimbo ushobora no kugira gute ugafata n'imyenda ukabijyana kugira ngo bize guhabwa abakene kuko n'imfashanyo z'abakene ziratangwa ibyo rero ni mu buryo bwo kurushaho gusobanura amaturo dutanga no kugenda tureba ku bibazo abavandimwe bagenda babaza njyewe bikanshimisha kuko bituma ndushaho nawe kugusobanura muvandimwe ukuntu ubuzima turimo bumeze n'inyigisho turimo uko zimeze haleluya abantu rero bajya batinda ku kantu gatoya ugasanga kabaye nk'akantu gatindije ibintu ariko katakabaye icyo dusabwa niki ayo maturo nituyafata tukashyira imana ntabwo izarwara ubwanga ati rwose ibyo narabivuze mpora mbivuga ntabwo imana izarwara ntirwara ntirwazwa ntirwaza imana ntizigera igira ikibazo ngo ni ukubera yuko umuntu yayihaye amaturo menshi haleluya ariko nuyatanga ni wowe azagarukira ibyo twarabiganiye ubwo twarebaga ku kamaro k'amaturo kuwayatanze haleluya ni wowe rero ugomba guhitamo muvandimwe ukavuga uti njyewe ndumva ngiye kujya nyatanga kugira ngo ngire akamaro kagaruka imigisha kuri njyewe amina ni wowe uzabireba ntabwo ari itegeko yuko nubwo bibaye itegeko wenda mu gitabo cya Malakiya ariko ntabwo imana nta muntu n'umwe turabona wapfuye ngo imana yamutaye ku murigo ngo kubera ko atatanze amaturo cyakora kera muri Ancien Testament ni ukuvuga ngo mu isezerano rya kera abantu barapfaga kubera ko batatunganyije iby'imana ishaka ariko uyu munsi turi mu bitambo by'impuhwe haleluya imana yaratwihanganiye haleluya imana irihangana cyane igakomeza kugenda iturwaza idusunika gace gace iravuga iti bana banjye mufite amajosi ashingaraye ndabazi haleluya sinshaka kugira ngo mparirikanywe namwe ahubwo nimukora ibyo mbasaba dore uzakora icyo musaba icyazaronka n'utazakora icyo musaba icyazaronka ariko muvandi ko turi abanyabwenge bamwe wenda twize amashuri
aciriritse ariko aduhaye byibuze ubwenge n'abatarize amashuri rwose n'utarata kandagiye no mu ishuri ko atabura ubwenge mu mujyana kuri wese niko twajyaga tuvuga ngo runakabuze ubwenge gwabura no umujyana kuri toilette ubwo ntawe ububura muvandi ninde muri twebwe udafite ubwenge bumwemeza yuko agomba kwigorora n'Imana agomba kurebana neza n'Imana ninde udafite ubwo bwenge koko kuko Imana yo mwijuru ntago dukwiriye gushakira ariko so ubungu Imana ngo nge nabona nyishimira iki Imana ibyo gukoreye ni byinshi ahubwo ni wica rugasanga udakwiriye gushima uzajye uvuga uti Imana ndapfuye birarangiye ko shitani yamboshye ndi muri gereza ya shitani yamboshye nyereka ko nta cyiza mfite muvandimwe we ibyiza ni byinshi pe mu minsi ishize nari kumwe n'umuvandimwe turi imbyara ukuntu nyine iyo umuntu agiye mu misa nyine uravuga uti reka nambara kenda keza hinge gusingiza Imana nsa neza nabyo bibari ngombwa ariko erega n'abakobona basingiza Imana haleluya buryo uko dusa tumeze nka zandabyo uburyo rurabyo rurabuka uvuga uti yo mbe guko nari rwiza ruka kunezeza ari ndabyo zimara gahinda n'umubabaro nuko ubwo rero mu minsi ishize nyine umuvandimwe yarimbye nyine twarimbye mbese nange nari hafi ye twarimbye twambaye neza bien tugiye mu misa noneho rero ako kanya haza imbwa imbwaho hantu hafi yaho twari turi mbese muri urwo rugo iragenda yijya mu gitaka irigaragura nuko iragije kwigaragura tukabona nyine twebwe mu gihe wawe warimbye uri kwirinda kwa n'akavumbi kakugwaho imbwa iri kwigaragura mu ivumbi irigaragura irangije irabyuka iri kunkumura nyine ubwo niko koga kwayo hari noneho rero uwo muvandimwe twari kumwarareye aravuga atari ko mana ati dukwiriye kujya dushima Imana koko atubuka iki Imana itatumye mbimbwa koko atubumba ndi kwigaragura hari ibyo kurimba ntacyo bimbwiye ahubwo ndi hari atari ko mana ati nkwiye kugushima n'ukuri ati ndagushima ko ntabaye imbwa niwumva byibuze n'iryo nishimwe nyagasa n'abakuzaniye ako kanya ahereye ku byo uri kureba muvandimwe akwigisha ahereye ku byo ubona ku byo wumva cyangwa se ku byo uri kureba muvandi wakurumva udakwiriye gushima ko utabaye imbwa usareba abantu bafite imbwa iyo bagiye kuzigaburira bafata isahani isa nabi cyangwa yamenetse agasafuriya mbese muri make isafuriya dutekeramo ibiryo by'imbwa n'abazifite bazikunda ntabwo ibiryo by'imbwa babivanga n'iby'abantu mbese bazima bandi sinzi niba hari abageze kuri urwo rwego njya numva bavuga ngo abazungu bakunda imbwa cyane ariko sindamenye urukundo umuntu yakunda imbwa kugeza ubwo wenda hari afata isahani mbese njye ndavuga noneho ibyo mbona aho ntaragera wenda naho birahari ibyo urukundo rw'imbwa rurungana n'urwo umuntu nta kibazo ntago mbabujije ariko icyo nashaka kuvuga nuko imbwa aho nzi henshi bagenda bakazigurira amagufwa barangiza imbwa bakayishyiraho ngaho bakayiha ku isahani isa nabi cyangwa se ikagira agasafuriya kayo ariko katari keza twebwe rero tuzi gukora veseri tukoza amasahani meza tukamenya n'amasahani ariho turabyo tukaharuya tukabitaka ariko tukabishyiraho ngaho umuntu yakwinjira akavuga ati yo mbega isahani nziza wanayireba kumvugiza peti nta n'ikiri ukumva mbese uraryohewe kubera ko Imana itatumye tubimbwa haleluya haleluya ndayishima cyane kubera ko Imana itatumye tubimbwa kubera ko Imana itatumye turira kuri biriya bintu bisa nabi ahubwo Imana itatumye duhora umunyururu mu ijosi ngo badukontrole haleluya mu minsi yashize nashimye Yesu ariko mushima ndi kurira hari ukuntu nyine nyagasani yeza ajya tutembereza nukuri yaranembereje pe njya mu isoko umuntu yari yantumye ihene noneho ngenda ngiye gushaka ihene ngezeyo nsanga uduhene twinshi mbese ubwo mu isoko ry'amahene nsanga ihene nyinshi zaje kugurishwa kandi ubwo zagurishirizwaga hehe iruhande rwa batwari ni ukuvuga ngo uyivana mu isoko uyigiye tuyijyana kuyibagisha ndeba utwo duhene ndavuga nawe ko mana haleluya dukwiriye kugushima mana ubu kuki tutabaye abacuruzwa ngo natwe turibwe gutya ubu njyewe mba naramaze kuribwa abana banjye aribo banamye ahangaha bategereje ko bagurwa nabo bakicwa ariko muvandi ukuki tutashima Imana ko haleluya ko yatugiriye neza ko ikaduha kuba tutari inyamaswa ziribwa
ibyo bintu narazirebaga izo hene nkumva imbabazi ziranyisha ndavuga nti mana we ubusa uyu muntu nzamubwira ko nabuze ihene nageze mu isoko ry'ihene n'abantu bazi ibyo by'ihene bakajya bazikanda kanda bakavuga bati ingiyi ni ikome haleluya maze navuga nti ariko mana yezu we warakoze mwami wanjye warakoze nzahora ngushima mana n'abatazagushima njye nzabashima mu mwanya wazashima mu mwanya wabo mwami wanjye warakoze pe wahagaze ahakomeye waduhagarariye hakomeye nitwe twari kuba turi muri ayo masoko ducuruzwa tudafite uko twinyagambura tudafite uko turi bubigenza abana bacu bari mu masoko tubyara kugira ngo isi imire yezu warakoze ndagushima haleluya warakoze ndagushima mwami wanjye hari abantu batagushima kubera ibigeragezo babamo ariko ujye umbabarira ngushime kandi wakire ishimwe ryanjye mana uryumve nk'irihagarariye abo bantu bose batajya bibuka kugushima yezu bigeze aho twigisha ku maturo tukajya twirwa tubwira abantu kugutura ugasanga ari twe twabaye ikibazo ariko aya maturo uko bayatinzeho haleluya yezu mwiza n'ukuri babarira abantu ubashoboze kurekura imitima yabo irekura amashimwe asohoke abantu baricara bakavuga ngo ndarushye ngo ndageragejwe ngo ngewe ngo merewe nabi ariko akirengagiza ibyiza wamukoreye akirengagiza yuko mu bitaro hari abantu baryamye hari n'umuntu uvuga nyagasani yezu ubabarira bavuga gutyo wenge ndutwa n'uwapfuye yezu ujye ubabarira abantu bavuga gutyo kuko baba batesha agaciro igikorwa cy'ibiganza byawe baba bavuga ngo ntacyo wakoze igihe wabacunguraga baba bavuga ngo ntacyo wakoze igihe wabahaga kado y'umwuka baba babona ko n'abapfuye ntacyo babarushije yezu ujye ubabarira abantu bameze gutyo mwami wanjye yezu ujye ubababarira n'ukuri nanjye ndi umunyabyaha ariko nsabiye imbabazi abanyabyaha bagenzi banjye turinuba tukijujuta tugakabya kandi ijambo rya rikatubwira yuko kwijujuta bingana n'icyaha cy'ubupfumu bingana n'icyaha cyo kuraguza duhora kwa mupfumu twagiye kuraguza kubera kwijujuta yezu mwiza tubabarire ibicumuro byacu dukora tutagushima hari abantu benshi bafite ibibazo binyuranye uburwayi imisonga inyuranye mana ibigeragezo ugasanga umuntu ikigeragezo cyamushyize kure yawe yezu ngo ntacyo bimariye ngo si iyo mana nayisingiza nciye hehe yezu akiyibagiza wenda ko afite n'iyo viza abandi babuze akiyibagiza ko hari abantu bari kugwa mu nyanja njya mbona abirabura bari kugenda bapfira mu mato hirya no hino ngo bari kurwana bajya kuko bakwinjira mu bihugu byateye imbere bakagwa mu bwato bakapfiramo njya mbibona kuri televiziyo berekana imiryango iri kuzenguruka mu bwato mu nyanja barabuze aho babakira bagera ku nkuka amerika iti ntitubashaka bagera ahandi bati ntitubashaka bamwe bakazapfira mu bwato yezu uwo muvandimwe akaba yaragize amahirwe akabona viza akaba yicaye mu gihugu cy'amahanga ararya akanywa afite byose ariko abuze akantu kamwe kakandi kamubereye ikigeragezo kagatuma bya bindi byose yifata akabishyira muri puberi akavuga ngo ntacyo imana yankoreye ngo ndutwa n'uwapfuye yezu ujye ubabarira abantu abanyabyaha bagenzi banjye ndabasabiye nanjye mbabariraho naba narakwijujuta ari kubabarira aba banyabyaha bagenzi banjye tubabarire ni ukuri yezu turakubabaza yezu mwiza nyangara n'abana bo muri afurika baba bavuga bati waduha ubushobozi ngo tugere i burayi nagana n'abari i burayi bati waduha ubushobozi ngo dusubire muri afurika ko turapfuye yezu mwiza ku isi nta mahoro none ndakwinginze utere abantu kwishimira uko bari kugira ngo bajye bahora bagusingiriza abo bari bo yezu ndakwinginze ndagusabye kandi nzi ko nacyo tujya tugusaba kivuye ku mutima ngo ukitwime sabiye imbabazi abantu badashima abantu b'indashima abantu badashaka gukora ku byo bafite ngo baguhe amaturo abo ndabasabira basi nibayamire ariko bagusingize
heza bagusingize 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 kuko urambwira wanaga amaturo yacu ariyo ukeneye. Haleluya. Ntabwo ukeneye amaturo yacu, ahubwo ukeneye imitima yacu mwami wanjye. Yezu urakoze cyane, urakoze kuhuguye imitima yacu, urakoze kutwigishiriza k'ubuntu n'ukuri kuzo n'icyubahiro n'ibyawe. Uri Imana yacu ubu n'iteka ryose, amena. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amena.